dushimiye kuba musanze ku murongo w'ijana na gatanu n'ibice icyenda. Aho niho twumvira kuri FM cyangwa twumvira kuri application ya TuneIn. Aka ni ka kanya twahariye menya n'uyu usobanukirwe n'uwo ari we. Aho tukugezaho amateka y'umwe mu byamamare baba barabaye bandebereho cyangwa barakoze ibintu by'indashyikirwa, haba muri musique, sinema, muri politike cyangwa se mu bukungu. Uyu munsi page yacu yamenya n'uyu ifungukiye ku butaka butagatifu bwa sinema Hollywood, aho tugiye kukubwira amateka y'umwanditsi w'ibitabo bisetsa ndetse akaba n'umuyobozi wa filime zirimo intwari zidasanzwe. Aha wabyanga wabyemera, wakunda cyangwa utakunda filime ijambo Spider-Man ryakunyuze mu matwi. Iyi ni imwe muri filime zasize umugani ku isi kuko yakunzwe n'ingeri zose. Nyiri kuyandika no kuyiyobora imbere y'ibyuma by'abanyamakuru abajijwe impamvu yanditse inkuru ya Spider-Man ati: I think there were a lot of reasons. I think perhaps the main reason was that I can relate. Because he was shy. Spider-Man yari inkuru muri umunyabigwi ugera ku ntego ze yiyemeje ndetse kandi akaba indwanyi y'umuryango. Ndatekereza ingimba ari ibintu byigisha bakagombye kuba baramufatiyeho kuba abagabo. Ni Stan Lee, njye Nitunga Peter, nkushimiye kuba uri kutwumva aka kanya. Stan Lee Martin Ruyeba wamamaye nka Stan Lee mu mwuga wa sinema abikesha filime yagiye akora zirimo intwari zidasanzwe nka Spider-Man yavutse ku itariki 28 Ukuboza mu mwaka w'1922. Ku wa mbere w'iki cyumweru tariki 12 nibwo ibinyamakuru byanditse ibindi bivuga ko ubuzima bwa Stan Lee bwashyizweho akadomo ka nyuma yashize mu mwuka. Ese ubundi Stan Lee yari muntu ki? Reka tumumenye. Stan Lee Martin Rieba, umwanditsi w'ibitabo bisetsa, umwami wa filime zirimo intwari zidasanzwe superheroes, yavukiye mu mujyi wa Manhattan muri New York, avukira kuri nyina Salomon no kuri se Jack Rieba. Stan Lee Martin Rieba yari afite umuvandimwe we umwe rukumbi Larry Rieba. Ise Jack Rieba yari umutoza w'abakata imyenda yo kudoda. Mu mwaka wa 2006 imbere y'ibyuma by'abanyamakuru Stan Lee yatangaje ko akiri umwana muto yakundaga gusoma ibitabo ndetse no kureba filime. Ku myaka 10 y'amavuko Stan Lee iwabo kubera ibibazo by'imibereho bavuye mu mujyi wa Manhattan bimukira mu mujyi wa Bronx. Stan Lee aha akaba ari naho yize amashuri yisumbuye mu ishuri rya DeWitt Clinton High School. Mu bwana bwe Stan Lee yaranzwe n'ibiri gutuma tumuvuga muri aka kanya, yashimishwaga no kwandika udutabo duto bakunze kwita novel. Impano ye kwikubitiro yayigaragaje ubwo yandikaga agatabo yise Great America. Ku myaka 20 mu mwaka w'1942 ubwo intambara ya kabiri y'isi yose yari yogoje Uburayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yagiye mu gisirikare nk'abandi bajeni bose bo mu kigero cye. Aha mu gisirikare Stan Lee akaba ataragiye kure y'inzozi ze ko yakoraga nk'umwe mu bapolisi bashinzwe ibimenyetso ibyo bita Signal Corps. Ndetse ku rundi ruhande akaba yari ashinzwe gusana ibikoresho bya telegraphe n'ibindi bikoresho byose bijyanye n'itangazamakuru rya gisirikare. Stan Lee wakuriye mu muryango w'Abayahudi ni umwe mu bemera Imana. Yashakanye na Joanna Clinton Book Cook, babyarana abana batatu aribo Joanna Celia Lee ndetse na John Lee wavutse ku bw'amahirwe make nyuma y'iminsi 3 gusa akivuka agahita yitaba Imana. Stan Lee ubusanzwe ku mazina ye yose yitwa Stan Lee Martin Rieba. Yatangiye gukora mu nzu y'ibitabo ya Marvel Comics icyo gihe yitwaga Time Realm Comics mu mwaka w'1939. Mu myaka y'1950 Stan Lee ubwo yari umwanditsi mukuru muri iyi nzu ya Marvel Comics ngo yababazwaga n'uburyo isoko ryari ryarihariwe na mukeba wabo. DC Comics yahanze intwari zirimo Superman, Batman, Wonder Woman na Green Lantern zigize itsinda rizwi nka Justice League. Ibi akaba aribyo byasunikiye umuyobozi we ari nawe umuyobozi wa Marvel Comics kumusaba guhanga itsinda ry'intwari zishobora guhangana na Justice League rya DC Comics. Stan Lee wari ufitemo ubushake n'umuhate afatanije n'abandi bahanga mu kwandika no gushushanya nka Jack Kirby na Stephen Ditko, bahise bahanga filime zirimo intwari z'agatangaza zikundwa n'abato n'abakuru nka Spider-Man. Mu ntwari zahanzwe na Stan Lee abigizemo uruhare harimo Spider-Man twavuze hejuru, Hulk, Doctor Strange, Fantastic Four, Daredevil, Black Panther irutse guca ibintu mu bice bitandukanye by'isi mu gucuruzwa, X-Men, Ant-Man, Iron Man na Thor. Izi zose zikaba zihuriye mu itsinda ryitwa Avengers.
Izi ntware zahanzwe hagati y'umwaka w'1961 ndetse n'1964. Zaje kwigarurira imitima ya benshi ndetse zihigika Justice League ya DC Comics. Bimwe mu byatumye izi ntware zigarurira imitima ya rubanda nyamwinshi akaba ari uko mu kuzihanga bazihaye imico nk'iy'abantu ndetse bakazituza no mu mujyi uzwi nka New York, mu gihe abandi bari barahimbye umujyi utabaho uzwi nka Gotham City. Mu mwaka wa 2006 imbere ya mikoro z'abanyamakuru, Stan Lee ati: "Sinari nzi ko Spider-Man azaba icyitegererezo ku isi hose. Icyo nifuzaga ni uko igitabo kigurisha, nanjye nkabasha kugumana akazi kanjye." Reka nkucire muri make inkuru ya Spider-Man. Spider-Man aba ari umwana w'umuhungu witwa Peter Parker, upfusha ababyeyi akaza kurerwa na nyina wabo. Nyuma yo kurumwa n'igitagangurirwa, agira imbaraga zo kuguruka no kurwana yifashishije indodo zacyo. Peter Parker mu rusisiro akundwa bitewe n'uburyo agira uruhare mu gucunga umutekano w'ahatuye. Kubarebye filime ya Spider-Man, aba yambaye umwambaro w'amabara y'umutuku n'ubururu. Mu maso ye aba ari harehare nk'aho inyamaswa cyangwa se ikindi kiremwa kitari umuntu. Stan Lee nyir'ikigihangano ngo ibi yabikoze kugira ngo hatagira uwiyumva muri iyi filime kurusha undi. Oh, you know the good thing about that? Oh, urazi ikintu cy'ingenzi kihishe hariya. Ushobora kuba umwana uwo ari we wese, ushobora kuba umwirabura, ushobora kuba umunyaziya, ushobora kuba umuhinde, ushobora kuba icyo ari cyo cyose. Ibi rero bigufasha kwisanga muri ibyo byiciro. Nagira ngo nkore ikintu kigaragarira buri wese, n'ahari hose. Stan Lee nubwo yagiye akora akandika filime z'intwari zidasanzwe zigakundwa mu mpande zose z'isi, agitangira uyu mwuga wo kwandika ngo yumvaga atewe ipfunwe no kuba yandika ibitabo birimo abantu bafite imbaraga zidasanzwe, mu gihe abandi bari kubaka ibiraro, bakiga ubuvuzi n'ibindi bifasha rubanda nyamwinshi. Gusa umunsi umwe yaje kubyukana imbaraga za kigabo zimusubizamo imbaraga, ngo abona ko imyidagaduro nayo ari kimwe mu bintu by'ingenzi mu buzima bwa muntu. Ati: "Nta myidagaduro abantu bashobora kujya mu gahinda." Aha gato nyemera ngaruke kuri nyakwigendera Joanna Lee, umugore wa Stan Lee nawe wapfuye mu mwaka ushize. Uyu nawe ntiyari agafuka imvugo rimwe, kuko nawe yagiye afatanya n'umugabo we mu guteza imbere inkuru za Marvel Comics, aho ijwi rye ryumvikanye muri filime zishushanyije nka Fantasy Four na Spider-Man. Iyi nzu ya Marvel Entertainment nakomeje kukubwira, mu mwaka wa 2009 yaje kugurwa na Watt Designer Company itunganya filime nyinshi. Watt Designer Company ikaba yarishyuye miliyari enye z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo yegukane Marvel Entertainment. Mu bitaro bya Cedars Sinai Medical Center mu mujyi wa Los Angeles, umunsi wa cyanya yandi Stan Lee Martin wamamaye nka Stan Lee, ahanini abikesha inkuru z'intwari zidasanzwe yagiye yandika zigakinwamo filime nka Spider-Man n'izindi nyinshi twagiye tugarukaho hejuru, arapfa kuri uyu wa mbere tariki 12 Ugushyingo 2018 afite imyaka 95. Stan Lee apfuye nyuma y'umwaka Joanna Lee umugore we bari bamaranye imyaka 69 nawe apfuye afite imyaka 95. Ni nansoreje, nyagasana bakire mubi. Ngenditunga Peter, mushimiye kuba uri kudukurikira.